munyamurenge du munyamurenge kandi wacu ni mururambo munyamurenge du munyamurenge kandi wacu ni mubijombo munyamurenge nigeze kubi wacu mu gitembe kwa gasambo naringi imirimba kwa maru mesi miyoni mwene mutu ngabo y'abanyabyinshi fata inkoni ndagiye ciye mu marungu kwa mushabizi mbahaye bwakeye fata nyamware na kirumba ndara mu gatanga kwa mutanga ugatanga kwa mutanga wabase MISS MULENGE final irakomeje hano abastari batandukanye bakomeze gushika ibintu n'uburyohe ha bimeze bita basa papa wanje mumihana mumihana ndani bimeze bita papa wanje waje muri MISS MULENGE ndabone ku cyangwa kimeze neza river bimeze neza ben bimeze bita musa nisa waje muri MISS MULENGE waje muri MISS MULENGE no final expectations za bimeze gute kubwanye ndabona reka tubyitegure ko biri bugende neza ariko kubera ko bitaratangira ndabona biribuze kumera neza mu mihana aho uri kwinjirira abantu gahunda gahita umenya programme z'abakozi meze ndakubona uri muri gahunda zitandukanye n'iza pasteri wamanutse umeze neza by the way ku inkweto Nike aha ni nk'ibisanzwe tubwire uko bihagaze brother mane ni neza kabisa nje kwishimana na buri wese hano kuri uyu munsi mwiza nyina wa MISS MULENGE None ko nkisake muri hano bimeze bite mike ziri hano kamera zanyu muri ya mihana cyangwa uyu munsi waje uje kurebanye umwe ubwiye kwa nazanye n'abasani banje muri bubone ngabari asinzano bageze bari ba performingire hano label yawe ifite kazi mu hano irahari kabisa magic barayibona yego ubu twaje muri MISS MULENGE MISS MULENGE iyi ni final ariko ejo bundi habaye semi cyangwa se demi finale kuri wewe wabikurikiranye hafi byari bimeze gute hari abana babonye bayize wewe ukabona hari abana bari guha amahirwe bakabona basubiyeyo kuri wewe wabibonye gute ya urumva nyine irushanwa niko rigenda hagomba kubonekamo umwe ukenewe n'abandi ku ruhande ariko ukuntu nabibonye mani bose ni beza no kuvuga ngo ikintu gihari n'amahirwe hari giye bibaho tu ariko gusa ni beza bose buriya mu buryo bw'amaranga mutima no gufana bitwemerera muri bari abana 12 bari hariye batandatu barataha dusigarane batandatu wifuza ko ari nduba number 1 muri ya nimero wabonye hariye ntawe nifuza ahubwo mfite amatsiko yo kureba ninde uri bwegukana igikombe muri turi atumarayika turi hariye umusareka twigendere muri sare nanone nkwereka ahantu za kwicara nuko nk'umustare uze kuba ufite ahantu rwose uri kuba ariko icyangwa uri kunyemeza meze neza rwose ibintu ni shashashashasha abastare ni bamwe gukara hariya ramutse bariya abagabo baramutse Yes, welcome kandi twonge kubaha ikaze muri MISS MULENGE 2022 aha turi muri finale irimo ibera mu karere ka Umoja honi Nairobi mu gihugu cya Kenya kuko ari East Africa niyo mpamvu turi hano uyu munsi turi niposho tariki 12 z'ukwezi kwa gatatu aho turi muri finale ahangaha muri mumbona nuko aha turi muri finale kandi mbibutse ko muri finale hari akobwa 20 havanwe 8 hasigara 12 muri aba 12 nkabameze nk'intumwa turaza gukuramo batandatu abo batandatu akaba bari bubone ibihembo bitandukanye reka mbahe ikaza hano kuri kamera za Sultan Online TV ndetse na Papa Legend TV yes reka twegere bamwe muri bo bagiye kuja muri hall cyangwa se muri sale iri bukorerwemo finale
twumve ibitekerezo bafite uko bumva muri bo cyane biteguriye kujya imbere y'abantu ndetse no gutanga project zabo gahunda zose akaba rwose gukurikirana reka tugusabe ngo twibwire hanyuma tuganire murakoze nitwa Denise Umutesi nkaba ndu mwari w'umunyamurenge nkaba ndu umusita data itwe last rushaku rushaku ntagaramba ntagaramba rukwega rukwega gafira gafira mugunguza byabaga ejo bundi wegukanye insinzi mu batsinze yo kubona ticket ikugaza muri finale kuri wewe byari bimeze bite ese uyu munsi ko tugiye kujya none ndani umva umeze ute cyangwa se project yawe wayiteguye mu buhe buryo feelings ufite kuri none zimeze zite murakoze ubwoba nti ubwobura kubera yuko nyine nta kuje imbere abantu ntangara ikintu kibacoroshe ariko kandi icyizere twagiriye cyo gutambuka muri 12 bakomeje byatumye kandi twongera kwicara dutekereza ku mishinga yacu tuyinoza tureba aho twaba twara tutarakoze neza kugira ngo umunsi tuze kwakora neza nyine bibe byagenda neza mwabwiragije imana se cyane ka dushoboye byose na Kristo duha imbaraga aho ngaho ni muri zanzanziko za pahoro niki wabwira abagenzi bawe by the way mumaze kuva hariya mwagiye muri bootcamp byari bimeze bite hari abana usanga bamenyereye kuba ari bonyine mu rugo akavuga ati njye ntago nzandarana n'undi cyangwa ntago nkunda ahantu hari urusaku kuri wewe byari bimeze bite muri bootcamp murakoze byari byiza kubera ko twabashije kuganira wenda n'uwo ngo utarumenyereye kugana n'abandi bantu ndibaza ko yabashe kubona bo baganira kuko ntawe nigeze mbona yigunze twaraganiriye turishima nyine turenjoyinga turiga ibyo tutari tuzi so nababyeyi bari baduhaye badukurikirana umunsi ku munsi nyine batubaye hafi batwita ibyo tutari tuzi babasha kudufasha kubimenya naho ibyo kurarana buri wese yariraranaga hari hahagije ku buryo buri wese yirarana nyine duhuriraho dukora ama activity atandukanye asiga buri wese akaja kwirarana nyine mu bibazo byakomeje gutsinda bagenzi bawe ndetse benshi muri mwe hano ibibazo bya chemistry ndetse na history aha bono noho mwaje mwiteguye mute mwaba mwasubiye mu bitabo se Napoleon muramusoma bimeze bite okay twagerageje ariko nyine biragora kwigira ikintu utazi ico bazakubaza so biba bigoye twize uko twari dushoboye asigaye akandi kazi nakabajaje kubera ko ndituzi ibyo bateguye shaka kwibanda kuri chimie bakazana histoire bakwibanda kuri histoire bakazana geo so ariko uko imbaraga zacu zingana twagerageje reka tugushimire cyane nyegera hano mami yego twibwire murakoze nitwa nyamuzungu gentille umusinzira w'umuyira data yitwa rugira rugira wa budederi dederi wa rwigenza rwigenza wa gakajonge yego aha umwari umwiza usa utya uvuka kwa kayira abimeze bite tugeze muri finale rwundi wagukanye insinzi mu mutuzo mwiza cyane mu bibazo bituje gahoro gahoro wasukumaga ukakuru basanga bakuyemo bazana ikibazo gahoro gahoro cyane ugasanga bavuyemo aha kuri noneho kuri finale bimeze bite ufite the feelings cyangwa se witeguye gute by the way event ya none uyu munsi ni umunsi ugoye kandi ni umunsi uteye ubwoba cyane ubyo kuri buri muntu wese afite ubwoba ko na hariyo nyine ibintu bibiri ni insinzi cyangwa se kuvamo rero sinzi ukuntu navuga ariko ndawiteguye ubushize wegukana insinzi twaravuganye uravuga ngo ntago ari mwanya nishaka but it's not bad niryo jambo wakoresheje aha none ko bitari bibi cyane ariko akaba ariyo mwanya atari umwanya wari wifuza kuri uyu munsi wifuza umwanya wa kangahe ntago navuga ngo ndifuza umwanya wa kangahe kuko buri muntu wese hano ari guharanira umwanya wa mbere byaba byiza kandi byanshimishije nkwegukanye ariko nta nawe yegukanye nawo ico navuga gusa nyine no gushigikira uzawegukana ya tukamusupportinga mu byo azakora hari kintu kimenyere muri Afrika n'amatora y'abaperezida byabo ugasanga ati perezida baravuga ngo amatora yibwe cyangwa se bimeze bite ugasanga ntago bemeye watsinze by the way bimeze bite muri we mu gihe utakwegukana umwanya wa mbere nge ntawegukanye kubera ko ndabizi ko ababiteguye n'abantu bakuru kandi n'abantu bari serie ntago bakoresha iby'abantu bari kugenda bavuga nge ni ntawegukana ndabona ko uwawegukanye ko kazaba wukwiriye yego aha abantu batatu bihuta cyane washimira kuri ino ntambwe ugezeho ninde nane cyambere ndashimira papa legend ko yateguye igikorwa gikomeye cyane cy'ubutwari kuko ni ikintu cyananiye benshi kandi si ukuvuga ngo wenda niwe ufite amafaranga menshi kurusha abandi ahubwo yabarushije kugitekereza mbere yabo rero ndamushimira cyane hari Imana imuha umugisha ikindi ndashimira abanshigikiye
muri make abansupportinze kugira ngo mbashe kwinjira hari giye wabitekereza ariko family yawe itagusupportinze ntacu biba bimaze ariko ndashimira family yange kuko yaransupportinze muri byose ikindi kandi ifamiye kayira nabuhiga koko niyo nkomokamo nayo hanyuma ikindi ndashimira bagenzi banje twari turi kumwe nabana beza twabanye neza mu bihe byose twari tumaranye hariya nubwo yari iminsi mikeya ariko hari ico umuntu yizemo yego mu buryo bwo kwiha imana no kuragiza uru rugendo harije umuntu asenga mu magambo magufi cyangwa akaba wavuga ati rya jambo rezari mfasha ni nkiriye jambo ushobora kuba wasomye none yavuga ati imana ni wowe ya naje nasomye ariko mu gusenga njyewe nago nasengaga ngo mvuge ngo mana umfashe ahubwo nasengaga mvuga ngo mana ubushake bwawe bube nimba imana ibona ko mbikwiriye ndingiye gukane kandi nimba ari uwundi uri kwiriye nawe thank you se kuganira rero harabandi babiri tugira ngo tuganira tatatu angahe kugira ngo twumve uko biteguye muri make reka mbere yo kuganira rero babanze batwibwire murakoze kumazirangye ni mugishanita nkabandi umusegege mu rota mwishwa bahiga murakoze amazirangye ni wase debora ndumusegege mwishwa basita ndumwe mu contestants hanyuma reka wenda mbere yo gutangira tubanze twabaze muvuye muri bootcamp aho mwiriwe ejo ndetse muranaharara mu ncamake mu myidagaduro mwari murimo niki cyakuneje cyane muri bootcamp icyanejeje nuko nabashije kwiga bimwe na bimwe ntarinzi bitewe na karakteri z'abakobwa twari turi kumwe nziza cyane ndetse n'imbi harizo uhura nazo mbi ndetse n'inziza gusa wiga inziza kubera ko arizo za ngombwa murakoze mu bakobwa mwari muri kumwe muri bootcamp bose nabonye mwaragize n'umwanya wo kwerekana buri wese impano afite ninde cyane cyane washimye impano yariye bose bafite impano zitandukanye nziza kandi bose narazishimye zabo zose ako nashimye umwe wavuze ko akunda kubyina kubera ko nanjye mbikunda nawe urabikunda tubyine cyangwa wambaye imyambaro y'icubahiro nkibo bishobora hari imbyino zitandukanye ngiye mbyina imbyino zifite icyubahiro hanyuma ari wenda okay hanyuma wenda ibindi bibazo bibiri nabaza kugeza ubu ngubu mu kanya gato nyuma y'iminota mikeya turaba twinjiye mu cumba aho tugiye kubaza ibibazo bigiye bitandukanye kugeza ubu ngubu ni ibihe bibazo wenda byakonaniye ushobora kuba ugiye gushyiramo imbaraga uvuga ngo byarantsinze ubushize ariko aka kanya ndaza kubishyira hasi murakoze ibibazo byananiye ni bya geography ntago niga geography ku giti cyanjye niga histoire ariko ndakeka narabashije gukora revision uko nabishoboye nashobojwe ndaza kubikora neza ruhande rwa bimeze gute njyewe ibibazo byananiye ni ibibazo by'umuco ariko ubu ngubu narize hari byinshi nabashije kumenya so kigikorwa cyatumye menya byinshi mu muco wacu wa kinyamurenge murakoze kugeza ubwo muri bagenzi bawe muhatanira umwanya w'umunsi hari umuntu ushobora kubuvuga ngo afite proje nziza muri makuha mahirwe wenda kurushaho yuwiha nubwo nawe wihijana ku ijana ninde wemera muri aba bose bose afite proje nziza zitandukanye ariko iyo nashimye cyane ni proje ya Denise yo gufasha abana y'umurenge badafite ibikoresho bimwe na bimwe muri izi proje yazayivuga so yaranshimishije cyane numva ko nagize ayo mahirwe nakwishima cyane abonye ayo mahirwe ya nanjye ndakeka ari iyo ngiyo kuko ni proje yabashije gusobanura neza n'igihe twari turi kumwe yisobanuye birambuye kurusha uko yisobanuye ari muri interview ni nkako nabivuga murakoze buri wese yiha amahirwe nkuko nari maze kubivuga ariko mu gihe wenda utabashe gutambuka ariko waragize amahirwe yo kwitabira irushanwa umushinga wawe uzatakahira aho ngaho cyangwa mu bushobozi buke nk'umuntu utahawe igikombe uzagerageza okay murakoze nindamuka ntabaye Miss Murenge ntago nzarekera aho ngaho ntago nzarekera aho ngaho nzashakisha nshaka izindi organizations ni apply nkore application noneho mu zindi organization kugira ngo umushinga wanjye mukomeze kuko ni dreams ni high kuzakora murakoze murakoze rero reka buri wese akore mu kiganza cya mugenzi wa mwifuriza amahirwe masa murakoze
kwa gasambo naringi imirimba kwa maru mesi miyoni mwene mutumbi ngabo y'abanyabyinshi fata inkoni ndagiye ciye mu marungu kwa mushabizi mbahaye bwakeye fata nyamware na kirumba ndara mu gatanga kwa mutanga Gatanga kwa mutanga wabasegege bambaza amakuru babwiye nkuru yaha ye nkuru yaha babwira nkuru yaha ndumunyamurenge ndumunyamurenge kandi wacu ni mu minembwe Chanzo kuvugisha muke hanja kuramutsa kabandi uwo munsi naraye mu bijombo